ugasanga ayo macyaka ukibaza uburyo uzayahuza kugira ngo ahurire hamwe akore ikintu kizima ukabara ntabwo bishoboka uribaza kayumbanya mwasa baravuga ko yasize yishe abo mu bwoko bw'abahutu mu gihugu cy'u Rwanda ubwo bazaga barwana bafata igihugu yahereye za byumva yicara agenda kibeho hose aramanuka asoreza muri Congo aho yishe miliyoni zirenze ebyiri z'abahutu bari barahungiye mu gihugu cya Congo none ukibaza uburyo kayumbanya mwasa azajya gufatanya na twagira mungu na ushinjwa ko yafashe igihugu cy'u Rwanda ariwe wagihaye inkotanyi ariwe wagambaniye Habyarimana igihugu akagitanga noneho kongera ukibaza FDL harimo abasize bakoze genocide mu Rwanda noneho ugasanga mbese ayo wabaza padiri naho Imana tumasa tese ukora nute na kayumbanya mwasa atije kadate nkore ibyanyu nabo gakora ibyabo niyo kwibaza abo bantu bose bameze nk'abacanshuro bazahurira ku mugambi umwe gute ngo baze babohore cya gihugu cy'u Rwanda bavuga ugasanga ayo macyaka ukibaza uburyo uzayahuza kugira ngo ahurire hamwe akore ikintu kizima ukabara ntabwo bishoboka uribaza kayumbanya mwasa baravuga ko yasize yishe abo mu bwoko bw'abahutu mu gihugu cy'u Rwanda ubwo bazaga barwana bafata igihugu yahereye za byumva yicara agenda kibeho hose aramanuka asoreza muri Congo aho yishe miliyoni zirenze ebyiri z'abahutu bari barahungiye mu gihugu cya Congo noneho ukibaza uburyo kayumbanya mwasa azajya gufatanya na twagira mungu na ushinjwa ko yafashe igihugu cy'u Rwanda ariwe wagihaye inkotanyi ariwe wagambaniye Habyarimana igihugu akagitanga noneho kongera ukibaza FDL harimo abasize bakoze genocide mu Rwanda noneho ugasanga mbese ayo wabaza padiri naho Imana tumasa tese ukora nute na kayumbanya mwasa atije kadate nkore ibyanyu nabo gakora ibyabo niyo kwibaza abo bantu bose bameze nk'abacanshuro bazahurira ku mugambi umwe gute ngo baze babohore cya gihugu cy'u Rwanda bavuga wasanga n'abandi bari muri Nyungwe bavanga bari muri FRN nabo bahoze bakorana na kayumbanya mwasa bigumuye bashinga ibyabo Wilson irategeka nayo ngo uri mu ishyaka ryitwa ngo Mercedes n'izo za FRN nawe yahoze ari muri FDL ashwanye nabo ashinga ibyo n'uri kwibaza ako gakino karaho kameze nk'abakomisiyoneri nabo bameze nk'abakomisiyoneri abo bantu bazahuza umugambi gute ngo bagire ku mugambi umwe wo gutera u Rwanda ugasanga ni ibintu byasobanutse noneho rero ntushobora kwibaza ute se RPF ko yabigezeho kuko RPF nuvuga ngo rya FPR inkotanyi ryo riri ku butegetsi uyu munsi ni ishyaka ryari ryabumbiye hamwe abo mu bwoko bw'abatutsi bari barahunze igihugu cy'u Rwanda bari barahunze ubutegetsi bwa Habyarimana bahunze kubera ko babonaga bari gutotezwa batangiye no kugenda muri za 59 mu gihe cy'59 ngo batangiye gutwikira abatutsi icyo gihe hari ku ngoma ya Kayibanda ndumva ni ukuvuga ngo bari barategetse imyaka myinshi ariko igihe kigeze ko abahutu nabo bashaka kwigobotora iyo ngoma ya cyami na gikoronize yari iyobowe n'ubwoko bw'abatutsi bashaka nabo ubutegetsi babuhawe abatutsi bangomba ko batotezwa nabo barahunga igihugu bamaze guhunga igihugu bageze hanze bishyira hamwe bamara imyaka myinshi bababaye ariko bahurije ku mugambi umwe wo kuzataha mu gihugu cyabo kandi bagatahana ijambo bagatahana bwa burenganzira bwabo bahoranye ntibatahe n'ubundi baje guhonyorwa baje kwicwa baje gutwikirwa amazi
nibyo rero byatumye bagera ku mugambi umwe barahure mu ishyaka rimwe abahuje ubwoko baza kwifashisha namwe bari mu Rwanda muri guverinoma kugira ngo babafashe gusuhuza wa mugambi babigeraho bari bafite ururimi rumwe ariko noneho ubu ngubu abantu dufite barimo opposition hanze bita opposition ntabwo bafite ururimi rumwe urumva n'abantu batatanye indimi bameze nka babandi bubatse umunara w'i Babel bashaka kugera ku mana imana ibonye ko bajya kubigeraho ibatatanye indimi batangira kuvuga indimi zitari zimwe nabo rero sisteme ya FPR inkotanye ikintu yubatse ntabwo yubatse mu Rwanda gusa iragenda ikagera no hanze y'u Rwanda ikajagajaga ibihugu byose by'uburayi ni uvuga ngo bakoresha amafaranga menshi ashoboka ku buryo bajya gutatanya bwa bumwe bwa ya mashyaka ari gukorera hanze yitwa ngo ni opposition arwanya ubutegetsi bwawo kubakora rero ubutegetsi mu ntoki ni ikintu gikomeye cyane ngo rero nibyo ndi gushaka kugaruka ku ifungwa ryo mu mpaka w'u Rwanda na Uganda byaturutse cyane ku mwuka mubi wari uri hagati ya leta ya Kigali no kwikanga uwo Kayumba Nyamwasa uvuga ko afite ishyaka RNC bavuga ko ashaka gutera igihugu cy'u Rwanda noneho niba amakuru yarahari hari gihe bavuga ko FPR inkotanyi ifite abantu yohereje mu gihugu cya Uganda kujya kunekayo Museveni arabafunga nyuma yaho ifata n'abandi benshi arafunga Perezida Kagame akavuga ko cyari gupfara Museveni ari uko hari abantu abanyarwanda bafungiye mu gihugu cya Uganda Museveni agenda bafungura bake bake ariko ejo bundi mu mwihero wumvise ko Perezida Museveni wa Uganda yavuze ko abo adashobora kuzabamuha adashobora kubafungura Perezida Kagame nawe akavuga ati nutafungura abo bantu nanjye sinzafungura umupaka ibyo rero ugasanga rubuze gice noneho wagaruka kuri affaire ya Ben Rutabana bari yabitwa ngo baryankuna bameze nk'abaja ba Kayumba Nyamwasa bari basohoye igihuha bagikweza ahantu hose ko Ben Rutabana ari mu Rwanda ariko mu minsi itari mike batatu tubwira ko Ben Rutabana ari mu gihugu cya Uganda ajya gushyikirizwa ubutabera noneho kwibaza utese aka gakino barimo ni bwoko ki ni ukuvuga ngo Ben Rutabana yavuye Iburayi ashaka kujya ku rugamba agiye muri Congo ashaka gukurikira ingabo bari bohereje ariko agenda atabyumvikanyeho na Kayumba Nyamwasa Kayumba Nyamwasa ntiyabishakaga ubwo rero kubera ko atari babyumvikanyeho Kayumba Nyamwasa icyo yakoze ni ukugambanira Ben Rutabana kugira ngo Museveni amufate yahise amufatira Uganda aramubika noneho rero ukibaza uti niba Kayumba Nyamwasa ariwe uri gukoresha Museveni Perezida Museveni amukoresha nk'uko telecommande ikoresha televiziyo ubwo amaherezo azaba yahe nibyerekana ko nta mpamvu n'imwe leta ya Kigali ifite yo kuzafungura umupaka kuko isaha ya yose irikanga ko nifungurura umupaka cyane ko bazi ko Kayumba Nyamwasa ari gukoresha Perezida Museveni amukoresha nk'uko gukoresha telecommande bazahita byanze bikunze kandi hari amakuru y'uko hari ingabo za Kayumba Nyamwasa ziri kwitoreza ku butaka bwa Uganda zamaze igihe ni ukuvuga yuko nta mpamvu n'imwe yatuma badahita ko deja binjirana igihugu cy'u Rwanda niba abo barekereje gutyo bafite umugambi wo gutera u Rwanda bari aho hafi bagafungura umupaka bagahita babinjirana ntabwo Perezida Kagame nawe afite rezo yo gufungura umupaka kuko ntabwo wakwemera guterwa kandi neza ufite amakuru noneho rero ugasanga Perezida Museveni nawe akavuga ati njyewe kuba umupaka w'u Rwanda na Uganda ufunze ntacyo mpomba abaturage banjye bafite ibiryo Juba harafunguye Kongo harafunguye Sudani harafunguye Kenya harafunguye aho hose abanyayuganda
ngazamakuru umukoze imyaka 20 ni gihe kitari gitoya umwana wavutse ubu ngubu yashaka umugore arubatse abenshi bari muri kaminuza ofete bageze kuri nagira ngo utubwire imbogamizi wahuye nazo muri iyo myaka 20 yose ko umugabo itangazamakuru imbogamizi nahuye nazo ni nyinshi twatangiye mu ngo tukunze cyane tunawukora dufite ubwisanzure freedom dufite liberté d'expression ubona ari ibintu bishimishije n'abantu badukurikira bakunda no gusoma inkuru zacu twatangiye dukora ibinyamakuru bisohoka tukabicuruza ku muhanda hose bikaba bihari abaturage bakishima harimo amakuru akene amakuru acukumbuye ariko igihe cyaje kugera duhura n'imbogamizi igihe cyarageze haje umuminisitiri witwa Louise Mushikiwabo yerekana ko itangazamakuru dukora iryo gucyusha abanyarwanda umutwe bashaka ko abanyarwanda bahumeka baruhuka bya binyamakuru rero agerageza gusa n'ubikanda ibinyamakuru na leta ishyiramo ingufu kugira ngo babifunge umunwa neza bamwe barahunga abandi barapfa abandi barafungwa harimo nanjye nyuma rero twaje gufungurwa dusanga itangazamakuru ryarahinduye isura dusanga bya binyamakuru bisohoka ku mpapuro byari bikunzwe cyane kuko byashakaga bikarenga n'imbibi z'u Rwanda bikagera mu bihugu by'abaturanyi bagasoma ariko bamaze gukanda nyine icyo bita itangazamakuru bafashe itangazamakuru ryandika baryigisha kuri internet donc online ibinyamakuru byinshi bitangira gusomerwa kuri internet ngo nanjye mfunguye nasanze ari wo murongo bafashe nyine intero nyirurugo ate niyo wikiriza kuko nagombaga kuguma mu mwuga bien sûr birumvikana ariko nanjye mpita njya online ntabwo ari ibintu bishimishije cyane kuko nubwo turi online leta y'u Rwanda ibyo binyamakuru byose bifiteho control bifiteho control ihanitse cyane ku buryo ushobora kwibeshya ngo wandike ibyo wishakiye oya ni ukwandika inkuru zisingiza leta y'u Rwanda iyo wibeshye gato uhura n'imbogamizi zitari nkeya ni ukuvuga ngo bashobora kugufunga ushobora kwiruka mugahunga gusa gupfa byo ntabwo ari cyane muri igihugu cy'u Rwanda uretse umunyamakuru wacu umwe wapfuye witwa Jean Leonard Rugambage wapfuye bamurashe muri 2010 ni kera nyuma yaho nta munyamakuru wongera kwicwa kubera umwuga nta n'uburirwa irengero barahunga ariko ntabwo nabwo ari bibi ntabwo ari bibi ariko izo ni imbogamizi zigenda ziboneka kubera umwuga w'itangazamakuru hari ugufungwa hari no guhunga gupfa byo si cyane ko kugeza ubu umunyamakuru umwe gusa wapfuye ndumva ari izo mbogamizi twajya duhura nazo izindi mbogamizi ni uko nta bwisanzure bugihari ni ukuvuga ngo sisiteme y'igihugu ifite ukuntu yatwubatse nk'ubwoba umunyamakuru wese aba afite ubwoba bwo gutangaza ya nkuru icukumbuye kandi inkuru icukumbuye niyo abanyarwanda bakeneye umunyamakuru atinya kwataka ya nkuru ya politiki ntabwo abanyamakuru benshi batinyuka gukora inkuru za politiki izo rero ni imbogamizi zikomeye hari n'utinyuka gukora n'iyo nkuru ya politiki wenda akagira n'ubushobozi buke bwo kugera kuri icyo twita source inkomoko y'inkuru nabyo bikaba imbogamizi ariko cyane ubwoba buturuka hejuru muri sisiteme y'igihugu uko yubatse ni ubwoba buri mu banyarwanda bose ni ubwoba buri mu banyamakuru benshi ni ukuvuga ngo abanyamakuru hafi 70% baratinya cyane gukora inkuru zisesenguye kugira ngo zitabakoraho ni izo mbogamizi duhura nazo umunsi ku munsi ariko muri rusange n'ubundi turacyakomeje urugamba ntabwo twahagarara kuko ubwisanzure buraharanirwa uburenganzira bw'umuntu umuntu ni ubuharanira ku giti cye ntabwo umuntu aza ngo aguhe uburenganzira ngo akubwire ngo akira ngo uburenganzira bwawe oya nawe ubwo ugomba kubuharanira ni rwo rugamba turimo ntabwo byoroshye ariko urabona ko hari abanyamakuru nka 4, 5, 6 bageze ku 10 bagikeneye guharanira uburenganzira bwabo bagihagaze ku kuri kw'ibyo babonye akavuga ati kabone nubwo bamfunga kabone nubwo banyica ariko ukuri nabo ngenda kuvuga akakuvuga akaba yanakuzira ariko byibuze akakuvuga nuvuga ngo rero abo bace nibo dufatanyije urugamba nibo dufatanyije urugendo kandi ndizera ko mu myaka nk'itanu iri imbere abanyamakuru bazaba bamaze gusubizwa uburenganzira bwabo nibakomeza kubuharanira ndabyizera yuko ubwisanzure bazaba ngira ngo utubwiye imbogamizi uhura nazo muri imyaka 20 ishize uburyo itangazamakuru muri iyi minsi cyangwa se igihugu haje umuminisitiri Louise Mushikiwabo ubu ni sekereteri wa Francophonie nta ngaruka bizagira ku itangazamakuru ry'ibinyamakuru bikorera mu bihugu biri mu muryango wa Francophonie niba uvuga uti kuba yaraje ba minisitiri icyo gihe yari minisitiri w'itangazamakuru ngira ngo
bigahinduka nta ntangaruka ubona bizagira muri inomi muri bino bihugu biri mu muryango wa Francophone ingaruka yo irahari nini cyane ingaruka irahari kuko yabanje kwa ministri wa witangazamakuru nyuba ministri wa ministeri y'ubanye n'amahanga nyuma wari kuyobora Francophone kuba rero Louise Mushikiwabo yarasize asenye itangazamakuru ryo mu Rwanda kuko yasize noneho na ministeri bayikuyeho na ministeri itangazamakuru bayikuyeho umunyamakuru asigara ari nk'imfu byatagira ministeri mureberera kugeza ubu ntabwo tugera ministeri tubarurirwamo noneho na za nzego zikuri itangazamakuru arizo za media council n'ubabona inama nkuru itangazamakuru RMC cyangwa se Rwanda Media Commission urwego rw'itangazamakuru rwigenzura hari na ARG ni ishyirahamwe nyarwanda ry'abanyamakuru hari na Maison de la Presse du Rwanda ni inzu y'abanyamakuru mu Rwanda izo ni inzego zose bashyize kugira ngo zirebere umunyamakuru ariko nazo iyo uzitegereje usanga zikorera mu kwaha kwa leta ni ukuvuga ngo zahindutse leta neza ni leta yuzuye kubera ko bakoresha bije ya leta bahembwa na leta ntabwo rero umuntu yaba guhemba ngo ujye gukora ibinyuranyije n'ibyo shobuje yagutuye ni ukuvuga ngo umunyamakuru yabaye imfubyi ijana ku ijana yaratsikamiwe na ahantu afite ijambo amaraporo agenda asohoka amaraporo mpuzamahanga asohorwa na za Minisiteri Internationale bagenda na za Reporters Sans Frontières agenda ashyira itangazamakuru rya buri gihugu ku mwanya wabyo usanga iteka u Rwanda ruza mu myanya y'ijana na mirongo itanu na mu bihugu n'ubundi ijana na mirongo itandatu na kimwe cyangwa ijana na mirongo irindwi na bimwe biba bigize isi yose ugasanga n'ubundi itangazamakuru ryo mu Rwanda aracyafite ikibazo icyo kibazo rero nta bundi buryo gishobora kuzarangira kuko mbere hari ministeri irebera itangazamakuru hari ubwisanzure hari ubushobozi bwo gukora no kugera ku nkuru mbese umunyamakuru yari yishimye muri ibyo bihe ariko kuva Louise Mushikiwabo yaza misiyo ye yari iyo gusenya itangazamakuru ryigenga cyane niko navuga yasize ayigezeho ariko kuba yagiye kuyobora Francophone ntabwo bimuha amanota meza kuko ibyo yakoze mbere mu Rwanda ntabwo ari byiza niyo mpamvu rero ni la Francophone tutizera yuko hari icyo bizatumarira cyane ngo tuvuge ngo ari hariya hagarariye uriya muryango noneho igifaransa gishobora kuzasubizwa agaciro mu Rwanda ntabwo tubihamya kuko kugeza ubu ururimi rw'igifaransa ruracyari hasi cyane ururimi rw'igifaransa ntirurahabwa agaciro mu gihugu cy'u Rwanda ni ukuvuga ngo ni icyongereza nicyo cyahawe intebe ugasanga rero ntabwo Louise Mushikiwabo umuntu yamugira icyizere cyane ko ari nawe promoteur cyangwa se moteri yo gusenya itangazamakuru ry'u Rwanda icyo navuga wavuze ko ukunda politike cyane reka tugaruka kuri politike yo mu Rwanda ubu ngubu uri kubona ihagaze ite yo politike mu Rwanda ubu ngubu iri ku rwego rwo hejuru iyo nyitegereje njyewe jenoside yabaye ndi mukuru nigaga mu wa gatatu secondaire jenoside ijya kuba muri iki gihugu hari ibimenyetso byayibanjirije ni ukuvuga ngo mu gihumbi magana cyenda na mirongo icyenda nibwo inkotanyi zateye igihugu ku mugaragaro kuko zabanje kuza muri igihumbi magana cyenda mirongo inani n'icyenda babicamo abasirikari bari bohereje ntibasubirayo ariko nyuma baragenda bariyoruganiza neza bagaruka noneho ari urugamba ariko ibintu byabaga mu Rwanda muri icyo gihe mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda rwose birasa n'ibyo n'ibiri kuba muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri neza uyu mwaka urasa n'umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda ni ukuvuga ngo politiki ubu ngubu y'igihugu igeze ku rwego rwo hejuru bisaba ngo umuntu ugomba kuyisobanukirwa ni umuntu uzi amateka y'u Rwanda umuntu utazi amateka y'igihugu cyacu ntabwo azabasha kugendana n'umuvuduko igezeho ni ukuvuga rero ngo njye cyo navuga kuri politiki y'u Rwanda iri gusaba noneho gushishoza iri gusaba ubumenyi buhambaye hari kuza abahanuzi bahanura abahanura ibiri byo abahanura ibitari byo ni ukuvuga ngo no muri myaka za mirongo icyenda abo bahanu mirongo icyenda na rimwe abahanuzi bari bahari bagahanura ibintu ariko mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu ho hari umuhanuzi waje witwa Meshaki ahanura jenoside ariko yarayihanuye ntabwo abantu bayumvaga ntabwo twumvaga ibyo ari kutubwira nyuma tumaze kubibona nibwo twajya twasobanukirwa n'ubu rero abahanuzi barahari hari abandi bavuga bakabita abasazi ibyo byose umuntu akagenda arwana nabyo kugira ngo abyumve ariko noneho ikintu cyaje gukomera cyane muri iyi politiki y'igihugu cyacu ni uko hajemo n'ikibazo cyo gufunga imipaka abari hanze bagashaka kubishyira kuri leta y'u Rwanda ariko mu by'ukuri iyo tugiye gusesengura ikibazo cyo gufungura umupaka w'u Rwanda na Uganda ni ibintu bituruka muri politiki
ni impamvu zateye gufungura mpaka ni impamvu za politiki kandi no politiki yanditse mu rwego rwo hejuru ni ukuvuga ngo hanze y'u Rwanda hanze y'igihugu hari abantu abariyo bakora icyo twita aba opposition nuvuga ngo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali abo bariyo rero na mashyaka atandukanye atavuga rumwe na n'ishyaka ari ku butegetsi hano mu gihugu FPL inkotanyi nabantu bishyize hamwe bavuga ko ngo bashaka kubohora kubohoza ngo igihugu cyabo bashaka ngo bavuga ko ngo bashaka gutambira igihugu cy'u Rwanda bagiye bahunze ariko noneho wareba nabo ubwabo uko bameze n'imbaraga bari gukoresha ukabona ni ibintu birimo akavuyo bidafite umurongo muri Kongo hariyo imitwe itwaje intwaro iri mu mashyamba muri Nyungwe bariyo muri ko mu gihugu cya Uganda naho bavuga ko hariyo ingabo zitorezayo zishaka ryitwa RNC yowe na Kayumba Nyamwasa ubwo mu bihugu by'u Burayi mu Bufaransa mu Bubiligi aho hose ari muri Amerika hariyo imitwe igitandukanye y'abanyepolitike donc ama parti politique ariko noneho ukareba ibyo barimo ukabona ni ibintu bimeze nk'agakino ni ibintu bidafite umurongo none se urambwira uburyo twagira mu ngufu Foste dufata urugero abantu bose aramuzi ku izina rya Rukokoma afite ishyaka gitwa Rwanda rwiza iryo shaka nuvuga ngo bavuga ko ribumbiye hamwe abahutu bahoze mu gihugu cy'u Rwanda akazi ishyaka rya kabiri na Kayumba Nyamwasa Kayumba Nyamwasa akavuga ko yafashe abo mu bwoko bw'abatutsi bahunze iyi ngoma ya FPL inkotanyi agafata n'abo mu bwoko bw'abahutu nabo bigumuye ku iyi ngoma ya FPL inkotanyi noneho akazi ishyaka rya FDL riri muri Congo rikorera muri Congo FDL nayo ngo ikaba irimo abantu umwe mu base bakoze jenoside bahekuye igihugu cy'u Rwanda hakaza n'andi mashyaka nka Padiri Nahimana nawe afite ishyaka ngo ryitwa abataripfana hakaza ishyaka ryitwa mwene data Gilbert ngo ryitwa iPad umuhuza hakaza ubushyaka bwinshi buto buto buri aho ngaho